Akaba ushimira cyane rero Seraph ndetse na LWD Rwanda akaba atsindiye amafaranga ibihumbi mirongo inani amashyi menshi nanone kuri Iradukunda Valens urakoze cyane dusa hamna London Work Develop Rwanda cyangwa se LWD Rwanda ari umuryango nyarwanda ugamije guteza imbere urubyiruko n'abagore binyuze muri gahunda ya Masenge Bahafi ikaba rero kurwanya inda z'imburage na Rashid amashyi cyane kuri Niringimana Rashid Mukashema Josiane Tishime Jacqueline ndetse na Ingabire Diane mwitegure amashyi cyane kuri Mukashema Josiane wakoresheje amasaha abiri umunota umwe n'amasegonda abiri akaba ahembwe ibihumbi mirongo itandatu dushimira cyane Magul Kofi ndetse na Vava Transport badufashije guhemba umukinnyi witwaye neza makumyabiri ku ijana amashyi cyane kuri Ingabire Diane reka tubasabe muzamuke mufate agafoto k'urwibutso mwese muri kumwe turakomera amashyi menshi cyane ko ari batatu bitwaye neza Eric Iwatsu Reza Misportif Muhoza Eric akaba atsindiye amafaranga ibihumbi ijana amashyi menshi cyane kuri Payne Ibyaro yatoresheje kabiri ariko yacitse intege akaba abaye uwa kabiri akaba atsindiye amafaranga ibihumbi ijana na makumyabiri congratulations to Mugisha Moise ibihumbi ijana na mirongo itanu amashyi menshi cyane kuri Manizawa Eric amashyi menshi cyane kuri Manizawa Eric Mugisha Moise ndetse na Muhoza Eric dushimira cyane polisi y'igihugu Rwanda bakinnye mu buryo bya sirikwi bazenguruka mu mihanda y'umujyi wa Kigali uyu munsi rero byari ukugira ngo turebe noneho baramutse bakoze urugendo rurerure rw'umuhanda wose uko byagenda ubushize mwarabibonye yuko abashoje tour bari bakeya kuko bwari uburyo bwa sirikwi ubu rero twagira ngo turebe noneho kuko dutangiye gutegura Tour du Rwanda aya makuru se yose nayo kujya dutegure Tour du Rwanda y'umwaka utaha batangire bamenyere kugenda muri iyi mihanda y'ibirometero birebire nikigiye gukurikira nyuma y'ino rushanwa ikigiye gukurikira dufite irindi siganwa rizaba mu kwezi kwa cumi na kabiri hagati mu kwa cumi na kabiri dufite kandi imyiherero tugiye gutangira gukora kampu za ekipe nasiyonari abakinnyi b'abanyarwanda dutekereza ko bazakina Tour du Rwanda mu kwa cumi na kumwe bagatangira imyitozo muri kampu ukwa cumi na ko mu kwa cumi n'abiri mu kwa mbere ndetse no mu kwa kabiri turateganya kandi ko no mu kwezi kwa mbere dushobora gukora irindi siganwa rishobora noneho kuba ryaduha ishusho nyirizina y'abakinnyi bacu ko bahagaze ndetse abakinnyi bacu bakazakora n'imyitozo mu mihanda Tour du Rwanda izanyuramo ngira ngo ku wa kabiri w'iki cyumweru kije tuzabagaragariza imihanda Tour du Rwanda izanyuramo abakinnyi bacu batangire bayitoze bitoze kuyigendamo amarushanwa yabaye yanga cyangwa make y'uno mwaka ntago mukeka ko bishobora kuzagira ingaruka ku buryo abakinnyi b'abanyarwanda bazitwara muri Tour du Rwanda nibyo amakinnyi yabaye make amarushanwa yabaye make ariko nta twese nta bigize mu ruhare ngira ngo n'ubu kuba dukora isiganwa nk'iri nuko icyorezo cya covid cyashijije make abanyarwanda benshi bitabira kwikingiza icyo gihe abakinnyi bakoraga imyitozo nubwo nta masiganwa yari ahari ubu tugiye kugerageza uko dushoboye tubashyire muri kampu
n'aya masiganwa bakoze abiri n'irya gatatu ndetse n'irya kane bizaba birimo kutwereka ishusho yuko Tour du Rwanda izabimeze ikindi kandi dufite amahirwe yuko tumaze kugira abakinnyi benshi b'abanyarwanda babonye ama equipe hanze njyango mwabonye bagiye muri Pro Touch mwabonye abari mu Burayi biraduha icyizere yuko ama equipe abuko azagenda ategura amasiganwa bizazamura urwego rwabo bafatanye n'abanyarwanda nabo bazaba bari muri iyo myitozo ihozaho bikaba byaduha umusaruro mwiza muri Tour du Rwanda Perezida hari abakinnyi muherutse kujyana mu Bufaransa mu myitozo itandukanye n'amarushanwa atandukanye aya masiganwa birabaye ndavuga iby'uyu munsi niriheruka kuba hari icyo mubona baba barakoze nk'iyo myitozo bavuye mu Bufaransa cyane ngira ngo niba mwarayibonye neza turi ubushize umwana ukiri muto ya Samuel wa Les Amis Sportifs nawe ari mu bari bagiye muri championnat du monde no mu myitozo mu Bufaransa yatwa yegukanye umwanya wa gatatu murabona uyu mwana Muhoza Eric uyu munsi nawe yegukanye umwanya wa gatatu aba nibutse yuko tubajyana mu Bufaransa twajyanye abakinnyi bakiri bato dutegurire ejo hazaza niba rero dufite umwana w'imyaka 18 ushobora guhatana n'abakinnyi batuye twawe Tour du Rwanda akaza mu myanya itatu ya mbere biratwereka yuko nitukomeza kubitaho mu myaka 2-3 iri imbere bazaba ari ku rwego rwiza kuko ubu tugiye gushyira imbaraga nyinshi ku basore bakiri batoya abajinioro n'abitegura kwinjira mu cyiciro cy'abajinioro ariko tutanaretse nanone aba bakinnyi bakuru kuko nibo bazaha urugero bariya ni nabo bazaguma kuduhesha ziriya kalifikasiyo kuko amanota yo kwitabira aya masiganwa manini aturuka ku manota tuba twatsindiye mu masiganwa atandukanye Perezida uyu munsi umwana ufite imyaka 14-15 2025 azaba afite imyaka ishobora kuba yamufasha nda gukina icyiciro cy'abato murabatekerezaho iki bungubu mu bijyanye no kuzitabira 2025 ndetse twakiriye igikorwa cyo gushaka twatangiye detection de talent binyuze mu gukoresha ubu buryo bw'ikoranabuhanga bugezeho bwa Zwift bino abantu banyonga ku ikoranabuhanga imusanze Didier Mbappé aradufasha mu burasirazuba dufatanyije na Anka Adrien Cycling Academy ndetse na Uwizeye Jean-Claude Rwamagana turateganya yuko tugiye kongerera imbaraga izo centre za detection de talent noneho tukava kugukorera kuri Zwift bakaza mu kibuga yemwe uyu munsi twari twanifuje yuko bakora isiganwa ariko ntibyakunze turateganya ko tuzabakorera amasiganwa yihariye yitwa za criterium aho tuzatangira kureba imbaraga zabo tugatangira no kubategurira za camps mu biruhuko iki kiruhuko ntibizakunda ariko ikiruhuko cya kabiri cy'uyu mwaka w'amashuri turateganya ko abazaba babaye detected na Tour du Rwanda izaba yararangiye tuzabahuriza Musanze abakinnyi duteganya hagati ya 2025 kugira ngo noneho dutangire to develop izo talent turimo turavugana na UCI ku buryo badufasha kugira ngo aya masantre mondiale ya cyclisme iri South Africa centre continental na centre mondial batangiye kujya bakira abakinnyi babo batanze twabonye bamwe mu bafatanyabikorwa bavuze bati uyu mukino turawukunda reka tuze dushyira imbaraga noneho mukongera ibihembo by'umwihariko murabona Africa Medical Supply yaratubwiye iti reka dutange inkunga yiyongera ku bihembo maguru kofi n'abafatanyabikorwa abandi bose baravuze bati koko umukino w'amagare uravuna reka twongere njyango mwabibonye yuko uwatwaye igihembo umwaka ushize na isiganwa rishize ubu bisa nk'aho yikubye kabiri amafaranga yiyongereye ni ukubera abo bafatanyabikorwa dufata uyu mwanya rwose tubashimire kuko nk'uko nabigaragaje mu butumwa bwa mbere duhemba dukurikije ubushobozi bwabonetse uko ubushobozi buzahinda buboneka niba hari n'abandi bafatanyabikorwa rwose bumva bakunze umukino w'amagare nibaza bakatwegera tugakorana ibihembo bizakomeza kwiyongera dukeneye uko abana b'abanyarwanda bakina umukino w'igare ubaberamo n'amahirwe yo gutera imbere no guteza imbere imiryango yabo no kongera ubushobozi mu kuba bagira imishinga itandukanye bikorera
urumva rero ibihembo byiyongereye ngo agahimbaza umushyi kava mu ngasire rwose turashima cyane kandi uko ubushobozi buzaboneka ibihembo bizakomeza kwiyongera Ya ngira ngo murabyibuka yuko mu myaka yashize abaterankunga babaga bari muri Tour du Rwanda babaga no muri no muri Rwanda Cycling Cup tuvuge nka Skol Cogebank ubu rero ngira ngo kubera ibibazo by'ubukungu byatewe na Covid niyo mpamvu tutabonye abafatanyabikorwa bakomeye ariko turimo biganiro n'abafatanyabikorwa bazabaza muri Tour du Rwanda kureba uburyo baza no muri Rwanda Cycling Cup ku buryo bahora na visibilité itabiriye iminsi 8 gusa ya Tour du Rwanda ahubwo bakaza no muri zikuruse ziba buri mwaka abo rero nibaza Tour du Rwanda Cycling Cup izazamura urwego ku buryo turimo no gutekereza yuko nitubabona umwaka utaha tuzatangira gukora Rwanda Cycling Cup itari ya kuruse y'umunsi umwe ahubwo tukongera ikaba kuruse y'iminsi 3-4 yemwe tugatumira n'amakipe y'amahanga ku buryo dukomeza kuzamura urwego rwayo sakangira ngo bigaragara yuko acitse intege mu mikorere yayo nibyo ni imikorere iri intano tutashatse kwinjiramo ariko abakinnyi babo barasoza amakontra uyu mu kwezi kwa 12 aba ubwo bamwe bazagira uburenganzira bwo kuba bagira handi berekeza ariko nasakira mutishatse gukomeza rwose nka federasiyo tuyihaye ikaze kuko ni uburyo bumwe bwo guteza imbere umukino w'amagare rwose turifuza yuko tudatakaza ekipe nziza nka Saka ekipe Continental